nanone bwoko bw'Imana nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo ari nako mbifuriza ngo amahoro y'Imana nakomeze abane namwe. Twongeye gushimira Uhoraho uduhaye umwanya mwiza wo kongera kumva ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo butambuka mu kiganiro Hari Ibyiringiro. Ni ikiganiro mugezweho nanjye Ineza Cyoni. Dushimiye Data twese wongeye kuduha kano kanya keza wo kongera kumva ijambo ryiwe. Ni ukuri n'umugisha ukomeye twongeye kugirirwa Uwiteka na biherewe icyubahiro. Reka rero tubanze dusenge hanyuma tuze tuganira ijambo ry'Imana. Turagushimiye Mana nziza, turagushimiye Mana yacu bwite, turagushimiye ineza yawe n'imigambi yawe, kandi tugushimiye umwanya twongeye kubona uko imbere kugira ngo twumve ijambo ryawe mukunzi mwiza. Ngwino n'ubundi wongere utuganirize, twongere twakire ubuzima, twongere twakire guhembuka, twongere twakire kumenya Mana biciye mu ijambo ryawe, hanyuma ryareka mpinduke igikoresho cyawe cy'umumaro muri kano kanya. Urakoze, mbisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ikaze muri kino kiganiro, reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'Abami ba mbere. Turasoma ibice 18, turasoma umurongo wa 41, dusimbuke dusome umurongo wa 45. Haranditse ngo, maze Eliya abwira Ahabu ati, haguruka ufungure kuko numva haza kugwa imvura y'impangukano. 45 kandi akaba handitse ngo, hashize umwanya muto ijuru ririhinduriza ryuzura ibicu n'umuyaga, hagwa imvura ya rukokoma. Nuko Ahabu yurira igare rye ajya Yezereli. Imana yacu ishimwe kandi nihabwe icyubahiro kubwo kongera kumva ijambo ry'Imana muri kano kanya. Tumaze iminsi tuganira ku ntego ivuga ku mahame arindwi agenga umukristo. Turacyaganira ku ihame rya gatandatu ryitwa imbaraga zo kwatura. Imana yacu ishimwe cyane, twagiye tubona imbaraga ziri mu kwatura, kandi nkuko twabiganiriye ejo twabonye igihe kimwe Abisirayeli bamaze kuva ku Mana batangiye kuramya Bali cyangwa se gukorera ikigirwamana cyitwaga Bali, hanyuma ngo Eliya afata umwanzuro wo guhagarika imvura imyaka 3 n'amezi 6. Ibi bintu ni ibintu bikomeye cyane, kwatura gusa akavuga ngo yaravuze ngo imvura ngo ntabwo izongera kugwa kugeza aho nzabitegekera. Ni ijambo rikomeye yari yatuye, kandi koko akimara kuryatura niko byagenze. Imvura yamaze iyo myaka 3 n'amezi 6, imvura itagwa kugeza igihe yongeye gusenga Imana, hanyuma Imana yemera cyangwa se yongera gutanga imvura nkuko twabisomye no ku murongo wa 44. Ntabwo bavuze ngo, maze Eliya abwira Ahabu ati, haguruka ufungure kuko numva haza kugwa imvura y'impangukano. Iki ni gihe Eliya yaramaze kuvuga ngo noneho birakwiye yuko imvura yagwa. Ni gihe yaramaze kwica abahanuzi ba Bali, abisiye bongeye guhindukirira Imana, hanyuma ngo yongera avuga ko imvura noneho igiye kugwa. Umurongo wa 45 niho habisobanura, haravuga ngo hashize umwanya muto ijuru ririhinduriza ryuzura ibicu n'umuyaga, hagwa imvura yari kokoma. Nuko Ahabu yurira igare rye ajya i Yezereli. Mwene Data najya kumbwira ngo mu kwatura harimo imbaraga zikomeye nkuko dukunda kubivuga cyangwa se nakomeje kubibabwira. Wari ukwiye kumenya neza yuko burya mu kwatura harimo ubushobozi ushobora kurema ikintu ukiremye mu kwatura kwawe, hanyuma kwa kwatura Imana ikagushyigikira cyangwa se kwa gutegeka biciye mu ijambo watuye. Imana yacu ishimwe cyane, kuko burya najya ngo mbamenyeshe neza burya n'abarozi ntabwo bajya nta yindi miti bakoresha kugira ngo babashe kurogwa, ahubwo ni uko bafata niyo byaba ari ibyatsi bakagira amagambo babitongera cyangwa se babyaturaho, hanyuma ibyo bintu bakoze bikaba ari byo bigira imbaraga. Nawe najya ngubwira ngo muri kano kanya ufite ubutware bwo kuba wahindura ubuzima bwawe biciye mu kwatura no gutegeka, kandi ntubikore utabyizeye kuko ubikora ubyizeye wumva yuko ibyo urimo ukora Imana igushyigikiye. Imana tugire neza cyane, ukumva yuko ufite uburenganzira Imana yaguhaye ubwo bubasha muri wowe burimo bw'uko ushobora kuba wategeka cyangwa se wakwatura ikintu kiza kikaba ku buzima bwawe. Imana idufashe cyane. Rero hano Eliya akimara kubona ko Abisirayeli bamaze guhindukira ngo yarongeye yumvamo yuko imvura noneho ikwiye kugwa, bitewe n'uko bari bamaze yaramaze kubona yuko icyo yashaga yuko abantu bongera kugarukira Imana, yashaga yuko abantu bongera kongera kumvira Imana, kongera kubaha Imana. Najya mbwira ngo bene nk'uwo mugambi Imana ntabwo ishobora kwirengagiza. Niba wumva yuko wifuza ko amateka yawe ahinduka, ariko agahinduka ufite intego yuko ushaka cyangwa se ushaka kugira ngo ugere ufashe umurimo w'Imana, nta kabuza Imana izagushyigikira. Mwibuke neza igihe kimwe Ana ari ingumba agiye gusenga ishyira, navuze ngo umwana uzampa ngo nza azaba mu nzu yawe iteka, umwana w'umuhungu uzampa azaba mu nzu yawe iteka. Hanyuma akimara kuvuga gutyo Imana irabikora, kandi kuko wari umugambi mwiza Imana yari ikeneye umuntu uzaza gusimbura Eli. Bibuke neza yuko Eli yarabayeho afite cyangwa se atubaha Imana bitewe n'ibyo abahungu be bakoraga, hanyuma uko kwatura kwa Ana binezeza Imana, bimaze kunezeza Imana bituma
bituma imana imuha Samweli bivuga ngo nawe muri kano kanya menye neza yuko ufite imbaraga ufite ubushobozi gusagira kwatura kwiza muri wowe ese imana ni gusubiza ufitiye gahunda imana ni gutabara ufitiye gahunda ufitiye intego urumva ushaka kuza n'icyo uzakora mu murimo w'Imana ese uvuze itwara gute muri kuko abantu benshi bajya basubizwa bamara gusubizwa bakava ku Mana ariko nyamara buye ntago byari bikwiye ko ibisubizo bidukura ku Mana ahubwo byari bikwiye gutuma turushaho kwishima ndetse no kuyegera Imana ifashe cyane rero itoze kwatura neza kandi wature ufite intego ufite purpose ufite hari impamvu ituma ugira icyo gitekerezo cyo ngo ndashaka kumera gutya kandi nimara kumera gutya nzakora ikingi cyangwa se nzakora n'ikingi iki nta kabuza Imana izagushyigikira wikwemera ko Satani aguhera nakubwira yuko ibyawe byarangiye weme akubwira yuko ibyawe bidashobora guhinduka ubuzima bwa rugo ngubwo ntabwo ari ibyo ibyo ngibyo ni iby'umwanda kugira ariko bibiliya ngira ngo Imana izi ibyo kutugira ngo ni ibyiza ntabwo ari ibibi Imana ifashe cyane ngo ni amahoro bivuga ngo Imana umunsi ku munsi yibwira kutugira ibyiza rero muri gahunda y'Imana cyangwa se muri kamere y'Imana nta kugirira nabi umuntu kubamo nawe uguye kubimenya ukamenya neza ko iby'Imana ikugambiriyeho ari ibyiza ariko wowe wumva ubikwiriye Imana ifashe cyane iyo witekereje cyangwa se iyo wirebye ubona wowe wumva uri umuntu umeze ute cyangwa se ubona uteye ubona bigukwiriye ibyo byiza rero kugira ngo umenye ko bigukwiriye nuko witoza buri munsi kwatura neza ukabona yuko ibyiza nayo bigukwiriye imigambi myiza y'Imana igomba gusohora ku buzima bwawe ineza y'Imana igomba kuza ku buzima bwawe amateka agomba guhinduka ibyo ngibyo bizatuma Imana igushyigikira Uwiteka dufashe kandi atugirire neza cyane kandi dusenge Imana ibwirije ijambo twumvise hanyuma umwuka w'Imana ushobora kudusobanura kuko niwe uzi iby'imitima yacu ikwiriye ndetse cyangwa se ikeneye Imana turagushimiye ubwirije ijambo duhaye muri kano kanya ndakwinginze kugira ngo reka n'ubundi udushoboze Imana kurushaho kwatura neza mu buzima bwacu Imana utwigishe kwatura neza utwigishe kwatura ibitumizira ryawe riha icyubahiro utwigishe Imana kwatura ibituma umwami wanjye mwiza tuva ku rwego rw'umutima wa kurundi rwego mu izina rya Yesu nanze mu izina rya Yesu amaganya ayariyo yose ibyaha ibyo byose ndabyanze mu izina rya Yesu Kristo ahubwo natwibutsize ku munsi w'umuzi rero jambo reka urihekeshe imwe n'ibitangaza mukunzi mwiza kandi buri muntu wese ubyumvise Imana umugirire neza kandi urusheho kumuganiriza kugira ngo agere ku rundi rwego urakoze ni mu izina rya Yesu Kristo senze n'ubundi nizeye amen. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe, umugisha Uwiteka atamukomeze ube mu buzima bwanyu. Mwakoze ku iki kiganiro hari ibyiringiro, ni ikiganiro mugezweho nanjye ineza cyane. Ndabifuza umugisha w'Imana, ndabifuza gukomeza kugubwa neza kandi no kubona ineza y'Imana iza ku buzima bwanyu. Bibutse neza yuko kuri uyu wa gatatu zaba dufite amasengesho y'umunsi umwe n'undi kuko tujya dusenga mu cyumweru cya mbere n'icyumweru cya nyuma. Rero tuzatuma dusenga Imana dukomeze twitegure, hanyuma ndazi ko tuzagira umugisha imbere y'Imana. Ndabifuriza guhaha mu karonka, ndabifuriza kwimugisha cyangwa se amarembo y'ijuru yafunguka ku buzima bwanyu kugira ngo mugirirwe neza n'Imana, kandi mwebwe mufate umwanya mugasenga musengera umurimo Imana muri bwo ikomeze ibagire neza, namwe mufate umwanya mugasangiza abandi mu butumwa bwiza. Umurimo mukora n'umurimo ukomeye cyane, Uwiteka azabagororera. Rero amahoro y'Imana abane no muri byose. Shalom shalom.